Ariko noneho si inzara mbyukanye pe. Umenya ari ya yindi ya ruva kwaya kabisa. Ariko se Ruca, wigiye watekeye icyo gikoma ntabwo Gacagagurwa amarakavuna umuheto. Ndakoze n'ibigambo byawe. Ubwo urandamukiye. Muramukira byahe? Mfite inzara si wabyumva. Ubwo si urwo ruduri rwa iparato ya nijoro waraye uriye, hari uwo mwayisangiye? Uko ubizi muri urugo nta n'umuntu mujya musangira, urabizi ujya urisangira, none urimo uraza umbwira ubusa. Wagira ngo nareye Imana. Ibyo karara ihinga kavuna umuheto. Ibyo si umbwira neza nk'uw'inyundo. Wanamaze. Umva reka nkubwire. Tegereza bibanze bishye, nimba udategereje ibyo birakureba, reka kubimbwira sinshaka no kubyumva wanjije. Mani basi uzana mani. Uziko aya mazi aribwo nyikiyaterekaho. Gusa ushaka kunywa aya mazi washaka ukanapfa. Muri se wowe upfuye hari icyo papa yaba ahomba. Uri uwo kurya gusa. Ndibutse. Wibutse iki? Wakinuwe nibutse ishoti. Uziko mu nzu mani hari agaceri twaraye tura. Uziko agaceri gahari n'udushyi. Aho umva ahubwo ibyo biryo rwose ntiwirirwe unabirya ntunabikore kuko n'ibyanjye n'igihe mutoye. Umva mwana nanjye inzara nayiramukanye. Ahubwo nuko nabanze gushyiraho amazi kugira ngo nubyuka nawe unywa agakoma. Unywa amaguma. Karya amabyi umuntu. Bara gutyo ngo ni umwana. Yesu we uranutse. Ase mwana utangiye kubirya se? Utangiye kubirya? Ese kundebe. Urandeba iki? Ase mwana ubwo se urabiriye mwana? Umva se, umva mwana irya neza ubwo ngubwo urabona ibyo biryo urimo urarya gutyo. Je naza ko umva mwana. Babarira basume wo n'utuyiko tubi. Umva mwana nanjye nukuri inzira nayiraranye ahubwo ihangane basume n'utuyiko tubiri rwose ndajya hano. Usibye n'utuyiko tubiri. N'agaceri kamwe sinakaguha. Ako kaguha. Najya kukamena hariya imbwa zikakanya. Nuko umbwiye. Nuko umbwiye. Nanjye igikoma n'igisha ntuze kundarika uwo mudurunzana imbere ngo ninywe igikoma. Urabizi ko unywa ibikombe nka 5. Sawa nyirukana. Birye wenyine. Nari. Cyane. Amusenzi. Yo bimeze bite? Mwiza bite mwana? Mani murayimba nzindutse neza amaguma. Ndakubona uburyo ukeye kabisa. Mani nazindutse. Ya gahunda twari dufitanye. Neza kukubwira ko mu masaha y'umugoroba nawe kuza kuboneka nuboneka ibyo mu masaha 12. Nari nyine wowe nikoze amahudu ndebe kugira ngo diro zigende neza. Hafi rero asigaye ari mu gakiza. Uriya wihorera ibyo ntabwo wabimenya. Agateye ryari se? Uyu uri agakiza afite niwe ukazi. Ibi neza neza natwe tuzagafata noneho umva nukuri. Aka kanya agafata agakiza. Shani. Cyakoze. Kabisa. Ariko nyine ubwo ngubwo turasubira. Ndagukoringa naribi. Sha naribi unkoringe mani. Sawa reka dusubire. Naribi tu. Wewe ugezeyo tu. Nabirenze tu. Gereka gihagurutse nkabyiriye ko gisa gusa. Uruntu ruzajya rurangwa n'imenya Menya cyagiye mana ase ubundi zirangegera muzizana hano mu rugo gukora iki? Enye zirangegera. Injegera ni wowe ufite inda wagira ngo ni urugego utajya usangira n'abandi Ndabona kabitsimba. Karenge mbuze icyo nkubwirana ko wanjijiwe. Ni wowe. Atumbura neza. Rwane n'ibyo biryo byawe wama. Iki gikoma ni igihe. Aya maguma aya magenda nuyanywaho. Ariko umuntu watetse ibiryo birabishya. Kuko nyituritse se muri uru rugo rwo kwa Rucagu. Ya nanjye kureba wowe wa mujamo witwa Rucagu. Ari gahunda twari dufitanye. Ubu nari bitwahise gukora mu masaha y'umugoroba. Hari umuniga se usanzeyo bita Buna? Buna namuhasanze arahari tu. Nabonye ari mu gakiza yahimbajwe reka sinakubwira. Aha ni kuri yahora. Cyakoze biba ari hatari. Biba bikaze. Akira nari bidusubire tu. Sawa. Ya musheri nawe yaranyereye. Bose ni uguterera imisozi. Bahora banacanye ku. Yehe, dore na sheri wawe arari, noneho ndebe ko nawe uramwiba. Ncano urabitsimba utsimba ibiki, uragaragaye. Kanze ndebe noneho nimba nawe uramwiba, noneho nahita menya ko we rwose wapfuye byanarangiye. Ntabwo namuha ku biryo byanjye mani, nubwo ari sheri wanjye. Inzara uba uramukanya. Bimeze bite sheri w'abandi? Cyagiye muranetse, njyewe urabizi inzara yanjye rwose. Ndabona sheri nawe yararitse umudigi, ariko se wagiye unsuhuza sheri? Ntabwo ubona ibyo mbega amatuza asigaranye we. Sigaye naromoye. Usigaranye amatuza. Naromoye. Sheri none se amakuru? Reba hepfo byagenze gute, hepfo hari ibi? Ntacyo. Hase kunyiyaka. Ese sheri, Anijyanire umupira wanjye kwivura, nze kubona icyo nza kujyana nimugoroba. Ndekura nigendere. Ko mugiye kurwana. Nose kurya n'ibyanjye. Byase uyu mupira se n'uwawe, iyi jogging ni iyawe. Yego ko mana yanjye. None se usigaye urwana? None se ko wigira utanyegiye? Kuko kiriya gihungu kiransereza ni ukuri sheri. Ariko sheri mbona Winsakuriza. warahindutse. Ntabwo nahindutse ni ukuri. Wasanga hari akandi gakobwa usigaye. Oya, ndakwemera rwose, ubizi ko nkwemera. None se ndagukoraho ukigirayo, kuki wigira? Uwo nguwo sinzi ibyo rwose. Wagira ngo ararwaye. Rwose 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 ni ukuri ndakwemera pe. Ruca rucagoye. Urambaza uti nsakuriza. Ncanire wabyanze karereka ndabyikorera. Ese urajya kumucanira kuko umbonye? Abo ngabo se, abo ngabo. Reka njye kwahirira azahira. Nazahiriye. Ariko menya utinya Basi gira abakobwa. hiya. None se urajya? Mukuru wawe amaze kuvuga yuko imirimo yose yayikoze, icara rero tuganire. Ukagira nka neza z'amavandimwe we. Ndabona uri gutitira indwara. Ntabwo ndi gutitira sheri. Nese ruca. Karame. Ko mbona ari gutitira, amaze iminsi arwaye. Umanza arwaye simbizi rwose, kereka nimba ari inzara iri kumutitiza. Uyu muhungu wanyu atari muzima, atinya abakobwa. Atinya byanashoboka neza ugira ngo ngere. Ntabwo ni nyabakobwa. Cyatitira aruka mbo ehe. Bino ni ibiki? Bino ni ibiki ndi kubona? Ibiki? Ibi ngibi ndi kubona ni ibiki? Iki ngiki ni icyuya cy'abagabo. Urabeshya. Ni ukuri. Nari nayobewe impamvu uri gushyira amaboko mu maguru. Oya, kubera mbyibushye cyane nkunda kuzana iki cyuya. Iki ni ni icyunzwe pe. Ni icyunzwe, ndabizi ko abantu bagira icyunzwe. Icyunzwe se kinuka nk'inkari? Ako se kiri kunuka. Sheri byahereye kare binuka nkanagira ngo ni iriya tuwarete. Nuko wowe uri kunyegera. Ako se muravuga ibiki? Sheri urinyarira umuntu. Yinyariye? Ntabwo ninyariye. None se ruca nawe ndebere noneho. Ye baba we, mbega uruntu rw'urugabo ngo mufite za masheri. Ubundi se wazamuretse ukanyikundira, ubundi uwo ni umugabo. Oya, ni ukuri ntabwo ari so. Ni ibiki ibyo, ni ibiki? Ni ukuri ntabwo ari so pe. Zirishwa amasoni naho kumbi arinyariye. Ase sheri uranyanze se? Umva igira hirya gatoya ntagenda nuko nkari bavuga ko ninyariye. Ese hari ariko ubundi sheri ngiye niwongera kunyegera ndagukubita. Reba wanyegereye ndinyarira. Ariko abasore b'iki gihe babaye gutuma umuntu arabwira amakosa muba mufite mukarusha abantu uburakari. Wanyegereye ndinyarira. Aho bukera ahubwo ndaza no kwinyera. Ngiye umva sinzongera gukundana nawe. Uzabireka, uzabireka. Ndigendeye mukuru wawe ndamwanze. Muhamane umusore wawe. Si wanze kunyikundira se? Kanitekera amaguma nyine.